Nyuma yo kuzira Hapiness byagenze gute Naima? Byarangiye akazi kabuze? Narakabuze. Uyu ni Sedu nk'uko bisanzwe, iyi ni Babari. Banje kubasuhuza abakunzi ba Bambariyo aho muri mu nce zitandukanye z'igihugu, mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba n'iburengerazuba. Sinibagiwe n'abari hanze y'igihugu mu nce zitandukanye, reka mbashimire cyane, nimwe mutuma dukomeza gukora. Rero uyu munsi nkaba nabazaniye umukobwa mwiza cyane, akaba n'umunyamakuru wa Bambariyo, then akaba agiye kubabwira inkuru tugiye kuganiraho muri buyibone. Kandi niba utarakora subscribe, share, comment, wadutera iyo nkunga nta kiguzi bisaba, nta kiguzi rwose. Kameraman, nizere ko umutumirwa wanjye urimo uramureba neza. Nizere ko umutumirwa wanjye mukobwa wambaye cyangwa hano, reka tangira abibwira. Amazina yanjye, hello guys, amazina yanjye banyita Naima, nkaba ndi umunyamakuru wa Bambariyo. Televiziyo twika cyane, umva tubafitiye ibiganiro byinshi cyane, murahishiwe mbega. Wabashishikariza iki Naima? Nabashishikariza gusubscribinga channel yacu, iki comment hariya hasi cyane. Ya. Naima, mbere yuko dutangira ikiganiro, reka nkubwire wambaye neza, ninde waguhitiyemo kwambara gutya? Ehe, ni njyewe ibintu byose ni njyewe. Okay. Njyewe makeup cyangwa cyinshi cyane nyine. Njyewe. Uraberewe kabisa. Urakoze cyane. Naima, rero uyu munsi ikiganiro tugiye kuvugaho kimaze igihe rwose gisa naho nacyo ari Hapiness. Hapiness iyo story wayizi? Iyi ndayizi. Hapiness ni iki Naima? Hapiness nyine ivuze ibintu byinshi. Abahungu bashaka badushakaho Hapiness, abakobwa dushaka Hapiness ku bahungu. Mbega isi ni Hapiness, udafite Hapiness nta kintu waba ufite. Nizere ko ufite Hapiness. Ufite Hapiness? Ego, ku mana yanjye ndayifite, umva ndi mu bicu, ufite Hapiness nyinshi cyane. So Naima, reka mubaze, kugira ngo utange iyo Hapiness bisaba iki? Bisaba iki? Bisaba umuntu duhuza. Uje ufite Hapiness nanjye nyifite, urumva duhuje Hapiness ziba nyinshi. Okay. Nge numvaga uburyo najyaga mbyumva, numvaga Hapiness biterwa na relationship iri hagati y'abantu. Byaba ari byo cyangwa mbyumva nabi, ni za mvugo z'iki gihe? Nta relationship igomba kubaho kugira ngo ugire Hapiness. Ubundi ufite Hapiness uyifite, wahuza n'umuntu ufite Hapiness mwese Hapiness mukahatwika hagashya. Nta bintu byo kuvuga ngo urarinda ujya kwishakisha, ugomba kuba uyifite n'undi ayifite mukazifatanya, noneho mukajya mu bicu. Naima, wigeze utanga Hapiness? Ndazitanga. Wampa Hapiness? Nayiguha. Ahubwo surayishaka nonaha? Naima, hafi uzi ko unteye ubwoba? Unteye ubwoba. So Naima, ikintu cy'ingenzi rero cyatumye dukora iki kiganiro ni iyo story ya Hapiness. Ngira ngo umaze iminsi wumva inkuru zicacarana hano hanze. Ingingo nyamukuru ndibaza, umuntu ushaka Hapiness nutanga Hapiness, ubwo nusabwa Hapiness, ubyumva ute? N'abantu ki tubisobanuye mu Kinyarwanda kimbitse? Umuntu utanga Hapiness, usabwa Hapiness, n'ushaka Hapiness. Mbo, umuntu utanga Hapiness ziba zabaye nyine aba ari radio kuyisharinga, kuko abafite nyinshi. Mbega we abashaka gusangiza ibyishimo afite nyine, ntakomeze yishima wenyine, akabisangiza. Nde akabisangiza? Ninde abisangiza? Abisangiza mbega bom Hapiness uyisangiza umuntu uyishaka, mbega nawe wumva ko ari ready, kuko ushaka guha umuntu Hapiness we ata afite, wenda ari sad, niko nabivuga, wenda arakaye. Uvuze sad, mbona umukameramani wanjye kurebye urujisho, ari sad? Oya, nyine umuntu ari atishimye, wowe wishimye, ntimuhuze. Ugomba gushaka umuntu muhuza mukazifatanya iyo Hapiness nyine,
ukayitanga. Okay, okay. Ngira ngo happiness tubishyize mu mvugo igize neza no gukora sex. Am I right? Yeah, you are right on one side. Uh-huh. On another side there is another happy. Ngendeye kuri izi nkuru zimaze igihe zicicikana za Prince Kid abwira umuheta ati kuki wanyimye happiness. Sibyo? Rero ndibaza ngo nizere ko ibyo wasobanuraga kare wari ubifite amakuru. Yego. Okay. Bifite amakuru. Okay. So reka tubishyire gutyo noneho. Nibaza byari ngombwa buriya ko muheto aha Prince Kid happiness cyangwa ntibyari ngombwa. Wo byumva ute? Mbega buriya ni kumwe nyine ushakira ahantu ikintu kidahari. Prince Kid yashakaga happiness undi ntayo yashakaga. Niyo mpamvu batahuje ariko iyo muheto aza kuba nawe ayitanga ni cya kibazo. Menya ninde nsa ntango ari buri muntu wese waguha happiness. Mbega we yashakiye aho ibintu bidashakirwa, mbega yagiye ku muntu utari we. Mbega muheto we nta happiness ariko buriya dushyize mukuri. Umvi yo happiness itagatanzwe n'abantu bakundana. Ubu nge nawe dukundana cyangwa we n'undi musore da ntago ari bwo wamuhiyo happiness. Ni ngombwa buri muntu wese cyangwa biterwa nuko ufiringa nuko umuntu mwiyumva. Nge uko mbyumva wenda ntago blaming abantu wenda batanga happiness batari muri relationship. Gusa nge uko mbyumva kuri ku giti cyanjye numva waha guha umuntu happiness mudakundana abari umwanda. Naima wavuze ko watanze happiness. Urayikora? Happiness ndayitanga da. Ubyumva ute? Ariko nyitanga ku muntu nishimiye. Umwishimira ute mu buhe buryo? Mbega none se ufitanye umuntu relationship umwiyumvamo nawe akwiyumvamo. Happiness icyo gihe iraba. Ariko se gute usaba umuntu happiness mudakundana ntago bishoboka. Okay, reka nkubaze. Umunsi utanga happiness. Duhe iyo view. Iyo view y'umunsi utanga happiness. Iyo image ukuntu yari imeze. Byari bimeze bite, byari bikomotse kuki? Duhe iyo story ho gato twumve. Usangize abakunzi bawe. Rero kuri njye ku giti cyanjye happiness ntanga nyine ni za happiness nyine just guciringa n'umuntu nango bisaba ngo abari za happiness Prince Kid yavuze wenda simbizi zo yavuze tangiye kunyigarama naguciye mu ijambo tangiye wavuze kuyikora nge ntanga happiness kandi happiness kubiyemo ibintu byinshi ariko nuko nabikubwiye ziri mu byiciro bigiye bitandukanye nge nakubwiye iyo Prince Kid yavuze reka wapi nge nangira happiness rwose ndi ku ruhande rwa muheto. Nta wapi none urashaka kumbwira nyine nturakora iyo happiness, nturatanga iyo happiness Prince Kid yashakaga? Iyo happiness nyine ni ibintu biri personal byanjye, ntanga ari ibintu byo gusharinga hano. Yego. Gusa wumva ntacyo, buri muntu n'amahitamo, buri muntu agira uko atanga happiness. Iyo happiness uri kuvuga ndumva ntakitwaye wayitanga uramutse ubishoboye. Ikibazo uri kugica ku ruhande unjijisha ucariye iburyo n'ibumoso, ariko nakoje ngo watanze happiness wowe nyine. Ngiye biri namaze kugusubiza ko biri personal. Ntabwo uri bubimbwira. Biri hagati na hagati, mfite kuba narayitanze cyangwa sinyitange. Gusa nk'umuntu mukuru nawe ntabwo icyo ari ikibazo. Okay, niba warayitanze noneho. Niba warayitanze duhe iyo image. Wayitanze ku muntu umeze ute, byari bimeze bite? Oya, iyo image rero ntango ntayo nifashe. Wifashe? Okay. Nta kibazo. Niba wifashe noneho ikibazo kiragira gite? Yego. Niba umuntu agushakaho happiness wowe Neima, birasaba iki ngo umuhe happiness? Ariko nyuma yo wama happiness wayo mwima ntajye nyuma yari amadirishya, kuko ibi biriya bintu ubona bikwiye gutanga happiness. Ntumpaye happiness wongeyeho no kunjyanisha inyuma y'amadirishya. Shani bibi. Ni bibi. Urabyumva? Ntango bikwiye. Umuntu nimba umwimye ikintu, umwimye happiness, yimwime unamubikira ibanga. Ubwo se ureba uduhinda tubiri uba umuteye. Umwimye happiness
uranamutanze uramutaranze ahantu hose wakamukipingiye secret iwe kuko nge numva ko umuntu nimba byibuza umuhaye happiness yimuhe nutayimuha birangire kuko turi abantu bakuru ntango ari paka ngo umuntu nimba umwimye happiness urayimwimye kanagahinda ka mbere ugiye no kugira no kumu ehe ubwo weho nagushyigikiye uwashyize hanze nta Prince Kid ntango mbishyigikiye pe yari kugenda wenda ibimenyetso wenda ntango murwanyije kuba yaravuze wenda ari kurega icyaha ari kuregwa icyaha cyo gukoresha iriya gukoresha ububasha ufite kugira ngo ugire icyo ubona wenda ruswa y'igitsina niko nabyita ntango mvuze kuba yara ariko byari kugira uko amurega hari inzego akagenda akabereka ntabishyire kuri social media ariko ku buriya musaza wacu yararaburije happiness yarayimwe ajya no hanze nyine ajya no hanze birababaje none se nkibaza buriya kugira ngo umuntu akwake sexy sibyo iyo happiness ariko nimvuga happiness uze kumva iryo jambo nyine iryo sexy uko so yakayikwatse yitwaje icyari cyo cyangwa wakayimuhaye kubera ko ari umugabo wawe ari cyase mukundana ari boyfriend wawe wewe ubyumva gute ngiye kuntu mbyumva rero ira happiness muri iki gihe ko kuntu zabaye nyinshi abantu bose bazitanga ngiye numva umuntu nyine ari umuntu wanje nyine mu mugabo wanje cyangwa umuntu dukundana ari iyo happiness twayikorana kuko sinumva uburyo buri muntu wese yaza nshakaho happiness kuko ntango biba biri rwose wapi ku buryo Neima umuntu afite akazi keza kari bumuha amafaranga meza aryoshye ya mafaranga koko Neima wifuza ashobora kukubwira ati mbere yuko nguha akazi urabanza umpe happiness ntayo namuha kubera iki sanyaka happiness urahitamo akazi ahubwo makazi ngiye happiness nanjye nzagusharinga happiness sikubyumva se nta mpamvu yo kwa ku muntu happiness utamuha happiness banza umpakazi mere neza nanjye nyine ndyohe maze happiness yagenda bise inzira ziriho nebyiri amahitamo nabiri ndaguha akazi wampaye happiness sibyo uri kubyumva ndaguha akazi wampaye happiness urahitamo kuma happiness ubona akazi uhitemo kunyima happiness ubura akazi kandi ya mafaranga ko kurubyiruko ndeye mashaka uri kumbaza rero nge bicyo nahitamo mahitamo yange aho ngaho nge uko mbyumva nahitamo kureka akazi happiness nanjye sinyitange none se ubwo Neima ntiyari umuntu wahera happiness for free cyane hari nuwo wayihereye for free nta kintu aguhaye ibyo na nyine nkuko ambaje na mahitamo yanjye ngewe uwo nahitamo kuyihera for free nyine naba namuhisemo ariko nta kubera icyo nkoresha se kugira ngo ugire icyuma nanjye ngo iyo ni ruswa kandi ntango yemewe ni ruswa y'igitsina kandi turi kuyirwanya pe nawe dushaka abantu mudufatirana ngo murashaka happiness ko mufite ibyo mushaka no kujya mubona iby'ubuntu mukanabitangira ubuntu ego ko umva na nkuko ubifite by'ubuntu umwe wabiha umuntu just for free ariko se urajya guha umuntu happiness ngo ko yaguhaye akazi ubayeho kubera imana urumva nubundi akumenya ukuze uko utuzi tundi wakoraga watubonye utatanze happiness kubera iki utanga happiness ngiye ngize n'icyaka iyo bigeze ku bintu bya happiness aho ni sawa cyane ko nge ntago mbyumva vraiment uburyo waka umuntu happiness kugira ngo nawe waka umuntu happiness kugira ngo waka umuntu happiness
ari uko wamugejeje ku kintu wapira ni ruswa mbi cyane rwose badufashe igihugu cyacu cy'u Rwanda dukunda iyi ruswa y'igitsina muyidufasha abantu mu baduhanire pe kuko iraha ese wari bwa kwe iyo ruswa uvuze iyo ruswa y'igitsina byari bimeze bite nima njyewe nagiye gusaba ahana kazi ku receptionist ngiye gusaba ahana kazi sinchatse se kuhavuga niki niki ariko wahavuga wahavuga oya ntabwo nchatse kuhavuga sinkunda gushyira reka reka tuhihorere amazina yaho kubwo umuteka noneho muntu nyine bo turahura arambira ati ngende hafi yo kuzazana ntuza yanjye mu Rwanda ibintu bya hospitality byiki ndandi gushaka ndi mushyashya mu Rwanda ndi gushaka abantu nyine bazankorera bakobwa bafite ubumenyi muri ibi bintu nane ndamubwira ati ko mfite ubumenyi mfite kaminuza mfite nize hospitality kaminuza niga muri secondaire niga hospitality mfitemo na experience y'imyaka 4 so ndumva nyine nge nifuza ko wama kazi nyine ndabizi nabikozeho iyo umuntu nyine mu ntangiriro tanyambwiye ati okay nta kibazo mu mezi abiri ndaba mfunguye niki niki update akaza yagenda azima tugeza ahangaha ibikoresho byavuye mu Bushinwa yego byagize iki so umuntu birarangira igihe hasoka link yo kwa applying nyine ngo uzaje gukora interview nyine wa applying nda applying baramfata babona CV yangira interested yego baramfata ndagenda njya muri cyo gihe ako muri cyo gihe ho gatoya nsigaje habura nk'ibyumweru bibiri ngo tujye noneho kuri ya interview ya nyuma nyine babaza selecting bazahita batangira yego umuntu ngiye kumva numva arambiye ayanyandikiye nka saa 3 z'ijoro arambira ngo bite ni byiza amakuru ni meza uri hehe ndi mu rugo yego none se nta kuntu waboneka ukansanga homba ahantu mba hano nimba ari abanyarutarama yego ndavuga nti na mahoro se urarwaye ugize iki kibazo se ukutambiye ngo wenda tutambiye kare gahunda nta yari hari nta gahunda nayo mfitanye nawe bigenze bite se ni iby'akazi se bibo naya masaha nyine ngira confusion kuno arambira ati rero ngo nje nta bana nchaka muri business yanjye abana gute se kandi ndu umwana se gute kandi ibintu ndi kuvuga byumvikana ngo nyine ngo urabona ngo njyewe ngo uyu muntu agiye kunkurera ngo arabanza ngo akanimenyereza urumva kugira ngo agende ijoro ngo urabona ngo muri nuza yanjye ngo uzagita saa sita z'ijoro saa saba ngo ugomba kubwira iwanyu ngo ukababwira ko ngo uri kwimenyereza ngo vayo turarane hano ngo turahe tunaganira uburyo tuzabikora ndavuga come on sindi HR si man nango ndi manager wawe birandenga ndavuga ati what ngo nze turarane kugira ngo tuganire business kumanywa ntango twaganira business none se ko ntari HR ko nzaba ndi receptionist uganira iki na receptionist ntango ndi muri za staff ziri hejuru ndi wa mu staff utegekwa urashaka tuganire kuri business yihese ngo nyine ngo ngiye ngo nabi ngo wabonye bimwe natanya nkubwira ngo nta muntu nzakoresha w'umwana muri business yanjye ni what ubwo nubwana se ngo ho yangu ugomba kwimenyereza kuzakora shift ya ninjoro ngo kazaje unataha ngo kazaje ugende uzunsure turarane iwanyu bamenyere ko rimwe nari muzaje utanarara mu rugo ndavuga nti he nuko nsobanura neza iyo point ntago ndi kuyumva arambira ngo nguru umwana ngo ubundi ugomba kuza tukararana ngo tukarara tubitekerezaho uburyo tuzatangira ngo bikinwa maniforme ngo maniforme ngo tuzambara ngo ndavuga ati none se iniforme wakambari twakambara umweru icyatsi umutuku ntango bindeba ngiye cyo nshaka nje gukoresha experience yanjye kuko nzanzana amaboko yanjye n'ubumenyi mfite kubera cyumbwira ngo nze turarane kugira ngo dutekereze kuri ibyo bintu byose nyine umva undi arambira ati ngubwo rero ngo uri kuvuga amagambo menshi ugira ijoro ryiza niki
arongera undi munsi wa kabiri ari arihangana uwo munsi wa mbere ngira ngo ni blague ni wigeze ugiye kuri uwo munsi reka nkwa gafanta wa muntu yabe babaje ica kanyota ica cyaka rwose umvi ya mutekereze numwe se ni benshi kwabona gute ha bambariyo ni heza cyane n'ubusitani mbega bufite umuyaga mwiza sha wabonye ko agera bakana kwakira cyane pe mama yako kunywa rwose karagaciyemo arangije arambira ati umunsi wa kabiri aranyandikira nkasanga ye saa 12 saa moya abarambiye ngubwo se ngo aya masaha urumva ngo aya masaha ngo uri kuri online gute uri kuganira ngo wakabaye uri nyine next to me in my bed wakabaye uri hano mu buriri bwanje turi kuganira ibintu bya business ukare kubgana urimo ngo mfite ngo responsibilities zigera mu gihumbi ngo mfite inshingano mbega zikurenze zigera mu gihumbi ngo ariko wowe kumbonera umwanya ukaza hano kundeba byarakunaniye ndavuga ati wa muntu we rero nese mushitinga cyane Nese mushitinga ndambwiye ati nizo interview zawe. Eh bossi si. Yarataraba bossi ni imana. Ntabwo arakaraba bossi. Ndambwiye atumva. Umbonye nkuze? Niga kaminuza. Utuzi twose nakoreyeho ntango banyatse happiness nkiyo uri kunyaka. Nditunze? Yego. Tumukobwa rwose wifitiye icyizere. Nziko nzageraho ngera kubera ntatanze happiness njyewe nzakura hard ku giti cyanjye nzakora cyane kugira ngo inzozi zanjye nzigereho wimfatirana ngo kugiye kumpa ku kazi unyake ruswa y'igitsina kugira ngo njyewe nkunde mbona ku kazi njyewe ndakuyamye n'undi munsi mfite amaboko yanjye ndamutse nacitse ukuboko ntango wamakara akazi urumva rero wimbabari n'ikindi gihe ntukanyake ruswa y'igitsina ndamubwira kuva icyo gihe nyine arenzaho nk'umuntu mukuru aravuga ngo ngo nta kibazo ngo ni bushake bwawe ngo ubitanze utabitanze ngo niki ngo ngiye nagusabaga niki ngo nagupropozaga nyine agira isoni nyine nk'umuntu kuko nari mubwiye nabi ndanarakaye yego arambwira ngo waza gukora interview njya kuyikora ndayikora ariko we deja ntango yari kumakazi kandi namushitinze gutyo nyine ni nko kurenzaho kugira ngo wenda bitagaragara nabi ariko naragiye nkore interview nyine umva baranabibona ko nyene we iki byarangiye batakamaye kubera nyine ya happiness yimwe nyine yimwe ya happiness yari imwe bivuga ngo wazize happiness nazize happiness pe nyuma yo kuzira happiness byagenze gutenema byarangiye akazi ukabuze narakabuze none se kwimana happiness kuki niyihe nama wagira urubyiruko inama nagira urubyiruko rero niye inama nagira urubyiruko kuki niyihe nama wagira urubyiruko niko kantu twari tugezeho yego ngiye inama nagira urubyiruko according to my experience yego bakobwa abagabo bari hanze aha ntiboroshye barashaka happiness ikintu nabagiraho inama ni kimwe turashoboye urumva turi beza dufite ingufu ikintu twatekereza cyose twakigeraho dufite imbaraga mbega turi biremwa bitangaje abagore twiyubahe dukoresha amaboko dufite ibintu bya happiness tubireke urumva mbega dufokasinge ku byo dushaka kuko nta kintu uzagera aho utakoze cyane mbega izo happiness ziva mu ki gushaka ibyoroshye wowe kora akazi kose ukwakwanye ukubitirize umva imana izashyiramo imigisha buryo iyo wakoze imana ishyiramo imigisha ibyo bintu bya happiness rero bari kubaka bakobwa mumbabarire turashoboye turi biremwa bitangaje biremwa umuntu bibika umuntu amezi 9 mbega tufite imbaraga turarenze mumbabarire dukore cyane mbega dute twiteze imbere n'igihugu cyacu ibintu bya happiness tubireke kuko happiness ziva mu kudashaka gukora kuba umunebwe dukore cyane rero kugira ngo
twiteze imbere izo happiness zizagabanyuka. Okay. Iyo niyo nama wagire. None uwaje yakwa happiness wa mugiri he nama. Umuntu yatswe happiness kandi urabizi ko ruswa muri iki gihugu cyacu ntiyemewe. Sibyo? Nabaza turi kubona ibiri ku ibiri babaho. Sibyo? Ibiri kubabaho. Niyihe nama wababwira ni bajya babigenza gute igihe batswe happiness? So umuntu akwatse happiness bimuhakanire kuvuga hoya ni ibintu byoroshye ariko ntango ikibazo ntango kiri kuwatse happiness kuko afite uburwayi wowe muhakanire numuhakanira ntiyajyanwa kwa muganga cyangwa mu mategeko uwo muntu ufite iyo ubonye biri too much ajyanwa mu mategeko agahanwa ukaba afite ingeso ariko nawe muhakanira iyo umuntu muhakanira ibintu birarangira ese ubundi wowe uvuze ngo ntabwo ubushaka ibintu biba too much muhakanire avuze happy ucyumva happiness vuga no birangire filime izi nta n'impamvu yo kujya kumujyana muhakanire tugize ubutwari nk'abakobwa tukagira ubutwari bwo guhakana nta nuwazongera kubivuga ariko turemera bamwe baremera unda akavuga atari kuziko ya happiness ishobora kubitangwa akagenda imbega tukaba agatebo kamwe hakana vuga hoya kubyo wumva bidashuhakane nyine bivuga ngo umwanzuro ni inama wabagira n'uguhakana hakana pe uvuge hoya na wa muntu uraba umufashije kugira ngo umusubize inyuma mu burwayi afite ukurikije ukurikije ibyo wabonye n'uburyo watswe mu happiness niki wize niki ikintu byatumye niki niwe mwanzuro wafashe nkawe Naima ukavuga ati nge na happiness uburyo happiness yakoreshwa ambiye kuyiha umuntu ushaka bo happiness ni nyinshi ushaka guha umuntu happiness happiness ariko bitabaye too much yego ariko nge ukuntu mbyumva nimba umuntu atari umugabo wawe nta mubano mufitanye yo happiness yireke pe kuko niho hari guturuka nibyo bintu njyewe intuza ikintu nigiyemo ni kimwe ikintu nigiyemo ni kimwe muri ibi bintu umwanzuro nafashe ni kwihagararaho nkaba njye wondi nkihagararaho mbega pe nkihagararaho icyo numva ari happiness ibintu bidafututse nkavuga hoya hakana pe nicyo badushakaho guhakana mu bintu nk'ibi byo by'amafuti aha tugera ku musozo yego nuko yagaciro kwihagaciro wihagarareho wumve ko ako kazi wanakabona utagize icyo utanga wumve ko ushoboye wihe ugire confident ukore cyane niwicare waguke ushakishe ube sharp nta kindi yo happiness zibagirana yo ruswa rwose y'igitsina yo izibagirana kabisa aha bivuga ngo Naima we inama giri urubyiruko n'abakurikiriye bambariyo nuba ngo n'uguhakana n'ukurwanya ruswa bivuye inyuma ahubwo bagakura amaboko mu mufuka bakagira bate kagira bate Naima bagakora nta kintu wagera utakoze ntibishoboka ugomba gukora mbere yuko tugera ku musozo rero Naima ndashaka kubaza akantu kanyuma akantu kanyuma uramutse ukoze sibyo kwabaha abantu bagira trick ugiye mu kazi ukakabona ugatangira akazi sibyo nkuko twafata ko abamisi bagiye muri Miss Rwanda bariyandikisha bagera nabo bajya muri bootcamp sibyo none nyuma yo kubona akazi boss akaza ati ngiye kongeza umushahara ariko nawe urampa ikintu kimwe shaka uranshimisha nabwo wahakana aho wakwemera intego ni ya yindi nuguhakana hakana okay. Hakana pe hakana Rwanda turi mu gihugu cyiza kidushyigikiye hakana abo bantu nibo dushaka guca hakana rwose nawe afata nyuma none nawe arafata umwanzuro ntango kuba kwirukanye ari uko ubudashoboye
ni isoni z'ibinaba yakoze ikintu kibi cyane atinya ko wamuhakaniye uri bugende kuko njyari ikintu numva uwo mu boss ushobora kumwemerera sibyo bitewe n'amahitamo yawe sheri bikaba nyuma bikaba bibi nabwo urumva noneho uduhinda tubiri ubuza akazi unagenze ugiye uvuye muri ako kazi uzi ko hari umuntu wakurungurutse atagusozereje nyine ibyo yakwemereye urumva arakubwiye ati turyamane nitumara kuryamana njyewe urahita ubona pause ndakuzamura ndagupromote nguhe post nziza umushahara wiyongere noneho ibyo bintu bikaba ukwezi kumi uriya ndaritse akurungurutse ni nko kukurunguruka mu bwonko kuko uyu mubiri se nubwo nk'abakurungurutse akurungurutse mu bwonko na ka kazi nyuma y'ukwezi niraharya kanyaga turakabuze hakana afata umwanzuro ariko umwanzuro ari bufate ntukurakaze kuko nawe arawuba bufashe kuko yatinye ko wihagazeho bishobora kumenyekana muri kampani bikaba yaseba kubera ububasha afite muri iyo kampani nawe abavuga ati nibimenyekana wenda ndirukanwa se cyangwa ndaseba wanyubahaga anyubahuke ntanga bakwirukanye kuri ikigwari ahubwo buri umunyabwenge inama ya Neima yagiriye urubyiruko mwayumvishe no guhakana intego ni yayindi muhakane aba baka Hapiness kabisa ruswa y'igitsina turayamaganye Neima uwagushimira murakoze cyane urakoze kwitabira ubutumire bwacu yego so nshimira nabo twabanye muri iki kiganiro wewe waturebye rwose wicecekeho ngaho ndakubona wewe uri mu Rwanda uri hanze yarwo wowe ukora subscribe uri intware so niba waba ufite inkuru ufite igitekerezo inyunganizi cyangwa ikibazo cy'ibyo twakusora watwandikira muri comment nimero ya telefone ya Bambario muraza kuyibona aho turayipininga hasi wajye duhamagara Neima hari icyo wakongeraho ntacyo nakongeraho icyo navuga gusa twiha agaciro iyo wihaye agaciro ibintu bigenda neza mu buzima bwawe bugira intego uwashaka Neima watanga nimero yawe yego nimero yanjye ni 0782 2815 31 ndayisubiramo ni 0782 2815 31 so nje twakomeje kubana muri iki kiganiro ni sedu nk'ibisanzwe ndabashimira cyane uburyo mukomeza kudutera ingabo mu bitugu nababwira ngo hasta la vista.